Ndumubyeyi ndumunyarwanda kazi ukunda igihugu cye uri terwa ishema no kuba umunyarwanda kazi wumva wagira uruhare mu kubaka igihugu cye hanyuma ni umunyamakuru ukomeye cyane hano mu Rwanda ukunzwe n'abatari bake utuye mu mitima ya benshi bamukunda kuva myaka myinshi ishize umunyamakuru w'umuhanga ariko kandi ufite ijwi ryiza cyane bihebuje rimwongerera igikundiro Imana yamuhaye yanyuze ku maradiyo atandukanye ariko uyu munsi akorera kuri radiyo ya Kiss FM akunzwe cyane mu kiganiro cya mu gitondo cyitwa Breakfast ikiganiro akorana na Andy Umuntu na Rusine Patrick kimwe mu biganiro bikunzwe cyane hano mu Rwanda nyine kwese tuzisandirine nk'umudamu w'umustari icyamamare by'umwihariko mu itangazamakuru ndetse no mu bindi bikorwa akora bya buri munsi ariko kandi nyuma y'ibyo byose ni umubyeyi ufite umuryango avuga ko mbere yo gushyira imbere akazi uba ugomba kwita ku muryango wawe ndetse by'umwihariko nk'umubyeyi kuva kuri Radio Sarusi ukaza ku Isango Star ugakomereza kuri Kiss FM aho hari uyu munsi Sandrine yakoranye n'abanyamakuru benshi batandukanye ariko muri abo bose ntashobora kwibagirwa umunyamakuru Nkosi Ara bakoranye imyaka itari mike kuri Kiss FM nyine ibaze uramutse ushobora guhimba ubuzima bwawe uko ubwifuza ese wakwifuza kwibona umeze ute ikiganiro cy'aba bombi cyanyuraga kuri Kiss FM mu masaha ya mu gitondo cyakurikirwaga n'abatari bake kubera inkuru zisekeje zabaga zirimo muri make cyabaga kiryoshye koko umunsi Nkosi agasezera kuri Kiss FM Sandrine yarababaye bitavugwa ndetse kwihangana byaranze maze ajya ku rukuta rwe rwa Instagram yandika ati ubu koko ninde uzongera kunserereza tuzagukumbura fo Sandrine isheja butera yakoze byinshi yageze kuri byinshi birimo no gukabya inzozi ze kwiga kugera ku kigero cya masters kwandika ibitabo n'ibindi byinshi yagezeho ariko se none uretse ko umukunda kuri mikoro za radio waruzi ko Sandrine nawe yari agiye gutera ikirenge mu cyaba Uncle Austin na yago Imana igakinga ukuboko uyu Sandrine mubona ni niti koko yasomye ibitabo abimara mu masomero amashuri ayamarayo kuko bafite lisansi mu itangazamakuru n'itumanaho akagira masters muri gender studies ariko kandi ngo ntaranyurwa kuko vuba aha ngaha ngo arashaka gukorera doktora mu bijyanye n'imitekerereze ya muntu Sandrine ngo nubwo tumubona ku gasongero k'itangazamakuru umugore wubashywe cyane kandi ukunzwe tukaba dutekereza ko inzozi yarotaga yamaze kuzikabya we ngo siko bimeze ngo hari n'izindi nzozi atarakabya ndetse avuga ko hari byinshi agikeneye kugeraho uyu mubyeyi kandi uretse kuba ari umunyamakuru ni umuyobozi w'ibitaramo bikomeye hano mu Rwanda n'ibirori birimo n'abayobozi bo mu nzego zo hejuru yewe harimo n'ibyitabiriwe n'umukuru w'igihugu His Excellency Paul Kagame ariko se mu by'ukuri uretse ibi byose ngo ubwiye hejuru aha ubundi sheja butera Sandrine ni muntu ki uretse ibyo wari uzi kuri uyu mudamu n'iki kindi wifuza kumumenyaho hari byinshi bikunyura mu matwi bikagusigira urujijo bikagusigira ibibazo byinshi ibibazo kuri uyu mugore muri iki kiganiro tugiye kukubwira akantu ku kandi kuzima n'amateka byaranze uyu munyamakuru kuva mu bwana bwe kugeza amaginga ya hari ikimenya bose hano wageze ni kuri Rotation Media kora subscribe kugira ngo utazaricikwa n'ibiganiro byacu tugutegurira umunsi ku munsi njye wumva nitwa King Send Alors pour nos amis qui nous viennent des pays francophones, soyez les bienvenus. Vous pouvez suivre tout ce qui se dit par traduction instantanée mise à votre disposition. Amazina ye yitwa Sandrine Isheja Butera. Yavutse ku itariki 5 z'ukwezi kwa 9 mu 1988 avuka mu muryango w'abana batatu akabiri nawe mukobwa wenyine akaba na bucura. Mu mwaka w'1994 ubwo habaga jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda Sandrine yabuze papa we wiciwe muri Nyanza ya Butare basigarana na mama wabo wabaye intwari ikomeye arabarera uko bari batatu bose bakura neza bavamo abantu bakomeye kuvukira mu muryango w'abahungu gusa byatumye Sandrine isheja akura akunda gukina imikino y'abahungu ndetse akagira inshuti z'abahungu gusa kuko ariwe yabonaga nyine cyane wabo baje kureba abasaza be nubwo uyu musore umunyamakuru ukomeye cyane uri mu bezo Rwanda rufite ariko uyu siwe mwuga yakuze yumva arizo nzozi ze ahubwo we yakuze yifuza kuzaba umwe mu bakobwa bakora mu ndege ariko nyuma ngo yaje kubyitegereza neza abona ko bariya bakobwa bahora mu ngendo zidashira
ibintu bishobora kuba bituma batabonera neza umwanya imiryango yabo. Sandrine rero yahise abivamo, ahubwo atangira kurota noneho ari umusemuzi, dore ko nazi kuvuga neza indimi enye zose zirimo Ikinyarwanda, Icyongereza, Igifaransa n'Igiswahili. Ibyo gusemura rero ngo nabyo yaje kubona ko ari akazi kadahoraho, nabyo ahita abivamo. Amaze gukura noneho yagize inzozi zo kuzakora itangazamakuru akazaba umunyamakuru ukomeye cyane. Abantu benshi bakundaga kumwibeshyaho ko yaba ari umukobwa wa Nadia Umutoni wakoreraga Televiziyo Rwanda kubera uburyo aba bombi basaga cyane. Kugukomeza bamubwira ko asa na Nadia Umutoni rero nibyo byatumye Sandrine atangira gukunda itangazamakuru no gukurikirana uwo munyamakuru rimwe na rimwe akumva azamera nka we akamusimbura. Mu mwaka w'2008 nibwo noneho Sandrine Sheja wari umaze gusobanukirwa neza icyo ashaka yaje kujya Butare mu cyahoze ari Kaminuza y'u Rwanda maze yiga itangazamakuru n'itumanaho. Mu mwaka wa mbere Sandrine yakoze ikizamini cyagombaga gutuma yemererwa kwimenyereza umwuga kuri Radio Sarusi maze aragitsinda. Icyakora nubwo atari umuswa ariko ku munsi wa mbere yikorana ikiganiro ngo ni umunsi wamugoye cyane kuko yari afite ubwoba bwinshi bikabije, ku buryo ngo bwanamukoresheje amabara aho ikiganiro ngo cyari kirinze kirangira akina indirimbo gusa. Isheja Utera Sandrine kuri ubu ni umunyamakurukazi wamenyekanye cyane mu biganiro by'imyidagaduro n'ubuzima rusange ku maradiyo atandukanye yo mu Rwanda harimo Radio Sarus, Isango Star na Kiss FM. Kuri ubu akunze kuba n'umuyobozi w'ibirori bitandukanye cyane cyane ibyitaruye n'abiyubashye, ndetse ni nawe wari ukuriye akanama nkemurampaka mu irushanwa rya Miss Rwanda 2018. Uyu mubyeyi aherutse no gukora agashya ubwo yari ayoboye umuhango wo kwamamaza umukandida w'ishyaka rya FPR Chairman Paul Kagame ubwo yari yifatanyije na Minisitiri w'u Dr. Utuma Twishima Abdara. Mwageze mu turere dutandukanye, twaganiriye byinshi, mwaduhaye impanuro nyinshi, twarataramye, twarishimye pe, umunezero mwaduhaye, ibyishimo mwaduhaye, ahubwo ngira ngo Utuma Twishima ni mwe, ntago ari uyu duhagararanye hano imbere, turaza kumushakira irindi zina, ariko mu gihe tutararishaka ni Utuma Twishima Abdalla, nanjye ni Sandrine Isheja Butera. Isheja Sandrine Butera yasezeranye n'umukunzi we Kagame Peter mu muhango wabereye ku biro by'umurenge wa Remera mu karere ka Gasabo aho tariki 16 Nyakanga mu 2016 aribwo basezeranye imbere y'Imana bahamya isezerano ryabo ko bazabana akaramata. Sandrine ubu ni umubyeyi w'abana babiri b'abahungu, gusa yavuze ko yifuza kubyara abana batatu bonyine ariko avuga ko nta wamenya ahazaza ngo bishobora no guhinduka bakaba bakwiyongera cyangwa bakagabanuka. Gusa ngo we n'umugabo we kugeza ubu ngo batekereza kuba bazabyara batatu. Dusubiye inyuma gato, nyuma yo kwibaruka umwana wa mbere Sandrine Sheja yarabyibushye cyane kugeza ubwo yiyongereye ibiro 20 byose. Icyo gihe rero ngo cyari ikibazo gikomeye cyane kuko ngo byaje no kumutera ikibazo gikomeye cyane, yarwaye umugongo aza no kujya kwa muganga bamuha imiti, ariko mbere yo kuyinywa mu makenga n'ubwenge bwinshi aza kuvumbura ko iyo miti itari myiza ku mubyeyi wonsa, niko kuyitera umugongo afata umwanzuro wo kuyoboka siporo. Yarazikoze arazikora karahava, azikorana umuhate uhambaye, wa mugongo uza gukira burundu ndetse na wa mubyibuho urashira asubira kuri taye yari asanganwe. Mu bindi wamumenyaho nyuma y'akazi k'itangazamakuru mu mwaka w'2021 Isheja Sandrine Butera yahawe imirimo mishya mu nama y'igihugu y'abahanzi. Uyu munyamakuru Sandrine Isheja na Jean Michel Habineza bahawe akazi gakomeye mu nama y'igihugu y'abahanzi. Ni akazi bahawe nyuma y'uko inama y'igihugu y'abahanzi isabye Minisiteri y'urubyiruko n'umuco kubafasha kubona abakozi bahoraho bafasha mu mirimo yo guteza imbere abahanzi. Aba bombi rero bari bahawe inshingano zo gukurikirana umunsi ku munsi ibikorwa by'abahanzi hagamijwe kurebera hamwe icyateza imbere inama y'igihugu y'abahanzi. Ibiro byabo bikaba biri mu nyubako ikoreramo Minisiteri y'urubyiruko n'umuco, aho n'ubundi inama y'igihugu y'abahanzi yahawe gukorera. Mu buzima bwe bwite mu bigendanye n'ibyo kurya, Isheja Sandrine ngo akunda cyane umuceri, ngo iyo ubuze aravuga ati nta kintu dufite muri iyi nzu. Ifiriti yo ngo ntago ayikunda cyane, ahubwo ngo ibijyanye n'imboga ngo nibyo yemera cyane, ubwo ni ukuvuga imiteja, karoti, ibintu nk'ibyo nyine.
kuri byo rero akiyongeraho ngo nibiryo by'abashinwa ngo nabyo ari bikunda cyane. Nanone kandi ngo agakunda umuziki byahebuje, azwiho kwandika akunda amabara atandukanye, muri yo arimo umutuku, orange n'icyatsi. Akunda kandi abantu bamusetsa cyane, akunda igihugu cye cy'u Rwanda nyine, ngo ntakunda abanebwe cyangwa abantu bamubeshya. Siporo akunda gukora ngo ni ukoga no gukora gym. Ngayo nguko rero ngo ibyo bya Sandrine Isheja Butera, umwe mu banyamakurukazi b'abahanga b'ijwi ryiza bihebuje cyane n'ibigwi bihambaye amaze kubaka. Ninasoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, wakoze kubana natwe kuri Rotation Media. Naho ubutaha, Imana ibarinde.